wongeye kwirirwa abakunzi ba Yacu TV. Uyu ni wa mwanya wa bya biganiro byacu mukunda tujya tubagezaho. Uyu munsi tujya kuganira kuri topic none umana yagira atangaje kubi, ariko rero nanone topic tujya kuganiraho ni iyo kugira inama abagabo cyangwa se kugira inama abagore nabo batajya bivugira, sibyo? Ngaho kanda subscribe kugira ngo twimanukire tumeze fresh byatari, sibyo? Ni ukuvuga ngo ubungubu tujya kuganiraho, tujya kuganira ku bintu, ni ukuvuga ngo ku bibi byo kutanyaza umugore, sibyo? Ah, nibyo kakana ko mwarimu gakere ndabizi. Noneho rero ni ukuvuga ngo tugiye kuganira ku kibi cyo kutanyaza umugore. Buriya abagabo benshi hari umugabo ubusaka kurongora akumva ko agacumita gusa akumva ko iminota ibiri akumva ko arangije akigendera. Nyamara buriya ntabwo aba azi ko umugore amusiganye umusonga. Si ubwo wowe warongora umugore iminota ibiri ubundi ukumva ko iminota ibiri waba ukoze iki? Iminota ibiri ntacyo rwose. Noneho dore ibibi byo kurongora umugore nk'umunyazi, sibyo? Ibyo kurongora umugore nk'umunyazi akambaye nk'ingero ebyiri. Urugero rwa mbere, hari ukuntu nkamwe abagabo uza nyine bimwe nababwiraga ukaza ukarongora, kuvuga ngo ni uguhindukiza, ntago wateguye n'iki, ushinzemo iminota ibiri ati ndarangije. Ibyo bintu ntago ari byo. Iyo umurongoye nk'uko nguko ntumunyaze kandi afite amazi, ashobora kugira ikibazo. Icya mbere ushobora kumusigira umushyukwe ukwe mwinshi, niho hahandi ajya ku bandi bakamupfura bikarangira. Ni ukuvuga ngo umugore wasweye ntumunyaze kandi afite amazi ashobora kugira ikibazo mu kiziba cy'inda, akaha akamurya cyane nk'aho arwaye impyiko. Kumva ikibazo cya mbere, hari ukuntu hashobora kumurya nk'aho arwaye impyiko, ukagira ngo ni izindi ndwara arwaye nk'impyiko cyangwa iki, kandi ari icyo kibazo cy'uko wamusweye ntumunyaze. Siko bimeze, byo narubizi. Ntabwo niba usweye umugore muswere umucumite unamunyaze, sibyo? Hari indi ngaruka nawe urashobora kugira. Ingaruka yo kuba wamusweye nk'uko utamunyaje, niwe wa wundi, niyo yaba akora siporo zingana gute, usanga afite inda nk'iy'umuntu utwite impanga. Ibyo bintu kandi mujye mubireba, mugerageze murebe, ubwo nawe niba usanzwe ubikora wisubireho. Buriya umugore ufite umugabo utamunyaza ntago ajya burinda inda utamenye ituruka heho, ni iy'ibiryo kandi ari ibizi byuzuyemo. Urumva, hari ibizi haraba, noneho niba ari ikintu cya mbere kiryoha, urumva, cya mbere kiryoha buri wese w'umugore kumuryohereza bya nyabyo, hahandi ushobora kumusukira ugatubwira ati sheri urakoze. Kandi aho nawe ubwe bwawe uba umuruhuye, aba aruhutse mu mubiri pe pe. Ni hahandi ushobora gukora iyo turu nk'iyo wayikoze nyine, ukamuswera ukamucumita ukanamunyaza, iyo arangije ikibikwemeza ko aba aruhutse, araryama agasinzira bien bien kabisa. Ariko umugore wasweye ukamusigana ubushyuhe atarangije, utamumeneye amazi nyine ngo aruhuke, ni hahandi ashobora no kuraza ijoro mukaryama wenduje utameze neza, mwariyemo kumva ari kugukoraho, cyangwa kumva wenda ari kugukora ku mboro nyine, yashaka wenda kukanguka. Kubera iki? Kubera kwa kumuswera ukamusiga atarangije. Ariko hari ikindi kintu mweke mbabwire mwabagabo, njyewe ubu nimwe ndi kubwira, ni ukuvuga ngo niba uswaye umugore ukarangiza, se we kuki utamubaza tukamubaza sheri we warangije? Kari umugore warangije nawe ntago wamuyoberwa, aba afite ibyishimo atuje akuganiriza neza cyane byatari, akuganiriza neza nyine ukabona ko afite ibineza neza mu maso, se byo ngo ndi kurako nyine ukamubaza ati sheri warangije nawe,
kugira ngo uya ari ugutinyutse yatarira bwa ati seri wapi rwose ntabwo ndangije kongera ukamuswera babitwaye igise umuntu ko ntawe ubugiye kwimukira muri iryo joro ukamuswera mugore ukamuha ukamuhimbora nyina akanyurwa akarangiza sibyo rata ambiye ngatahe na mbagiriye kandi nukuri muzagerageze murebe uriya ni amakosa urumva na makosa guswera umugore ntarangize iyo uswe umugore ntarangize umva ikibi cyabyo izindi ngaruka hano ziva ni hahandi ushobora nko gutaha yaskweranya ahandi utabizi yaza ukavuga ati umugore kuri aya murongo nta kintu dufitanye wa mukora akashwi wa mukora ukabona nta kigenda kubera iki waramubihirije yabonye umuryohereza sa stress zamushizemo wa muswe nyine baramunyura haza uza mbese nyine umuntu atakwitayeho ukabona yibereye mu bye hari n'iyo atakubaza ngo wiriwute urumva yego rero kujya mu bagore banyu utazajya babaca inyuma mujye mubaswera mubashimishe banyurwe umugore ubundi umugore w'umusweye urumva ukamunyaza babe gutwaye hari abantu bavuga ngo ari amavangingo n'umwanda abantu benshi bakunda kubivuga bamwe na bamwe njya mbumva oya ngo ntago kugira ngo yango sinanyaza ku buriri bwanjye budatota none se nta kuntu ushobora no gushaka akantu k'agatapi ugashyira nka hane wenda ku musozo w'igitanda ukaba wamwicazaho ukamunyaza ariko ukamushimisha nibyo uretevuga ngo mataranya ngo itandura ngo matora ngo iratota ngo amajwi yanjye arandura shaka agatapi kabugenewe cyangwa agakeka umwicazeho neza umuswere anyurwe nibyovuga ngo muranduza matora rwose bibe mubiretse muzatuma abagore babacikaho mutazi uko byagenze kuko niba umusweye ukamusiga atarangije ukaba utamumeneye amazi y'amazi asigara muryaryata asigarana ubushyuhe hahandi abagurumana uzi igituba cyashyo kuko kiba kiryana nk'iki mbabwiye ukuntu kiba kiryana sibyo igituba cyashyo twe kiba kiryana urabona nk'imbaragasa imbaragasa iri kuri mu mubiri kubera ko niba wakomeza ugashimaho ewa nacyo niko kiba kiri kumurya iyo abonye rero uwo mupfubura wumva uba wamusize umupfubije nta kintu wamumariye abonye umupfubura tayari ubwo utahe ushobora no gutaha gusa ntiyatetse ahubwo ati sinemereye neza wumva n'ubundi uzi ko waba umusonga we waba wawumaze icyo gihe nta n'ubwo yanaguha ariko burya icyo gihe niyo yaguha avuga ati nta kundi ni inshingano ariko nta kindi nta byishimo yaba akurikiyemo habe kuvuga ngo rero muswe y'abagore banyu mubanyure umugore umuswe ukamunyaza nta kintu yaba gutwaye rwose kandi buriya nta mugore udakunda kuba munyaza ntawe nka 95% ngenda bihamya ko nta mugore udakunda guswebwa ngo bamunyaze umugore wamunyaje araruhuka mu mutwe mbese no hari ukuntu hari nk'umugore urangiza ari uko wamunyaje abenshi ukamucumita ariko kugira ngo arangize nk'iyo mumaranye igihe ugeraho ukabimenyera iyo mumaranye igihe uba wabimenyereye ndakeka ku buryo umucumita ariko ukageraho ukajya munyaza kugira ngo arangize sibyo kuvuga ngo rero icyiza cyo kunyaza nyine umugore nutamunyaza uzasanga bamugutwaye kuri kino gihe hari abana baba bashoboye akazi uguraho urahaje bananiwe umugore agukozeho urirukanze ejo azahura n'umwana ba bandi b'abasonga rere badafite n'icyo abaye akamurongora n'icyo yamuhaye kumupfubura gusa urumva akamuha n'imwe muri ya posho uba wamusigiye kuko wamushimishije siko biba bimeze ubwo rero mwabagabo mwe mugerageze rwose kunyaza umugore ni ingenzi rwandi ni ibintu biba byihutirwa kuko utabikoze icyo gihe nawe uba wisenye ndabizi neza mugerageze ibyo bintu ni byiza bituma kandi umugore urabona no nk'iyo ari wa mugore
ona harabadamu banini.